Murakoze umukino wa mbere buri gihe ukomeye cyane ko ikipe imaze hafi amezi abiri iri gutegura umukino wa mbere. Yari match ikomeye cyane ku mpande zombi, Rayon Sports ni ikipe nziza cyane. Bahanahana neza imipira hagati, urebye ukuntu Majari wakina na Safe, bari pose na Kevin, ni ikipe nziza cyane. N'abakinnyi babo ku rundi ni abakinnyi beza cyane, twifuzaga gutsinda ariko turishimye ko dutanye inota rimwe. Muri ayo mezi abiri wenda niba ari byo kuko mwe mwiteguye, Marine ni ikipe mwiteguye mu buhe buryo, repeat imaza ku rwego rwego rwabo murabona gute mutoza? Dufite ikipe nziza urebye, harimo nka 40% y'abakinnyi bashya muri ekipe, bari kugenda bamenyerana ko ndumva tuzaza dufite ikipe nziza kurusha iyo tuba dufite umwaka ushize. Nshaka nuko turi kure y'umujyi gato ariko Gisenyi ni amahoro. Twari tumeze neza twitegura ekipe yacu kurona, iyo ufite abakinnyi benshi bashya biba bisaba ko uba focus cyane. Shampiyona ni shampiyona mu Rwanda irakomeye cyane, burya iyo utiteguye neza cyane utakaza match za mbere. Icya mbere ni ukuguma kuri ritme yacu. Dufite match agasogi kwa gatanu, match itazaba yoroshye cyane, izaba inakomeye kurusha n'iyo y'umunsi. Coach uracyari cyangwa se tuzi muri association y'abatoza, uyu munsi wafashwe icyemezo cy'abanyamahanga bakeneye batandatu nk'uhagarariye abatoza cyangwa se namwe mwanyine mwaraganiriye, ni icyemezo mwakiriye gute nk'abatoza? Unatubwira ku bantu kipe ya Marine mwebwe ntacyo bizabafektaho? Kuri njye numva ntacyo nakivugaho kuko wakibaza abayobozi b'ama ekipe. Abatoza mwebwe nimba babosi bacu hari icyo basabye federation, nibo badukuriye. Ndakeka ko na federasiyo izicara isubiza ubusabe bwabo kuko federasiyo ni bari abayobozi bacu, kandi ndakeka ko umupira nitwe abanyamupira uhangayikisha cyane. Hano bakeneye challenge mu kibuga, bakeneye kubona umupira mwiza cyane, umupira nta nationali tugira. Ndetse na Arifan n'abasore bakuye mu gihugu cy'u Burundi bite ku mukino wabo wa mbere wabibonye gute nk'umutekinisiye? N'abakinnyi beza, impamvu twanabazanye twifuzaga ko tuhashyiramo umukinnyi ufite indi mentalite. Batwaye igikombe wabo Vari yabaye umuzamu mwiza i Bujumbura, Arifan nawe aza mu ikipe ya mbere mu bakinnyi 11 bitwaye neza. Dufite ikipe nziza y'abajene ariko turacyafite andi maraso mashya dushaka kongeramo kugira ngo dukomere shampiyona bari ndende cyane.